Mushimiye ukomeza kugubwa neza. Komeza ugira amahoro n'amahirwe. Ugira impagarike n'ubugingo. Mushimiye ko wakoze subscribe. Niba utayikora kandi wayikora. Iyi ni televiziyo igukunda kandi kwitaho. Tugiye kukugezaho inkuru y'umugore witwa Uwizeye Vivine cyangwa Miss Vivine. Yavuzweho byinshi bidasanzwe kukuba yarashinze akabari mu rugo iwe mu gihe cya Covid. Bavuga yuko yajyaga acuruza inzoga ndetse kandi akanacuruza umubiri we ku bakiriya. Uwizeye uyu munsi wa none yakize coronavirus. Akimara gutaha, igihe.com cyaramusuye bagirana ikiganiro. Yavuzweho akabari mu rugo iwe kwanduza benshi mu gatenga ndetse n'ibindi. Yakize coronavirus. Muri mata uyu mwaka nibwo hamenyekanye inkuru y'Uwizeye Vivine utuye mu Gatenga mu mujyi wa Kigali ko yanduye coronavirus. Hanavugwa ko yanduje iki cyorezo abandi bantu benshi n'izindi nkuru nyinshi zirimo uburyo hari abamubitse kandi akiri muzima. Kuri uyu wa gatatu tariki ya 13 Gicurasi 2020, Uwizeye yasezerewe mu kigo kivura abanduye coronavirus cya Kanyinya mu mujyi wa Kigali hamwe na bamwe mu bagize umuryango we. Iwabo mu rugo handuye abantu batanu barimo we, abana be babiri n'abakobwa babiri babana. Hari n'abataranduye nk'abana be babiri bahabaga n'umwarimu wigishaga umwana we. Ubu Uwizeye ni umutangabuhamya w'ubukana bwa coronavirus n'uburyo u Rwanda rwiteguye bihamye guhangana n'iki cyorezo. Ni umugore munini w'ibiro 220 ndetse muri 2011 yatowe mu bagore banini beza, ari naho bamwe bakomora kumwita Miss Vivine. Ubwo yatahurwagaho coronavirus niwe murwayi wa coronavirus kugeza ubu, wongerewe umwuka kugira ngo ataremba cyane kuko yageze kwa muganga atabasha guhumeka neza. Mu kiganiro yagiranye n'igihe, Uwizeye yavuze ko uburyo yabanje kurwara inkorora igafata indi ntera ku wa 10 nyamara yarumvaga ari yayindi ijyana n'ibicurane bisanzwe. Ariko hashize iminsi nk'ibiri abana barafatwa babanza kujya ku kigo nderabuzima mu Gatenga barabapima bababwira ko ari ibicurane bisanzwe babaha imiti. Akomeza ati, ariko uko iminsi yashiraga nkumva inkorora idasanzwe, nkakorora cyane. Inkorora ntigeze ngira mu buzima bwanjye kuva menya ubwenge. Nkareba uburyo abantu babyibushye cyane bashobora kwibasirwa n'ibyorezo, nubwo nabaga mu rugo ntasohoka, ariko nkibuka ko nigeze gusohoka ku itariki ya 4 navuga ngo wenda nshobora kuba naranduye coronavirus ntabizi. Ngo yahamagaye kuri 114 bamubaza niba hari umuntu bahuye wanduye coronavirus, avuga ko ntawe. Byongeye ngo ntiyaherukaga kujya hanze y'igihugu. Nyuma yaje kuvugisha abantu bakora mu bijyanye n'ubuzima ababwira uko yiyumva, bamwoherereza imbangukiragutabara yo kumutwara. Ati, narayibonye ndikanga, ni ese ko ngira ngo bampime? Kaba haje imbangukiragutabara bigenze bite? Bati, bari bagize ngo wenda ndwaye coronavirus, ni njye nasabaga kwipimisha. Bamuhaye ku munsi ukurikira bamwemerera kuzajya kumufatira ibipimo mu rugo hamwe n'abana be. Yakomeje ati, kuva ku wa 4 baje kudupima ngo mu 5 batubwira ko ibisubizo biboneka hagati y'amasaha 48 na 24. Baragiye ariko abaje kumpima kubera ko basanze ndyamye bakansanga mu cyumba, babonye ukuntu ngana barikanga, bareba n'uburyo ndimo gukorora. Bagezeyo batanga raporo ko basanze umuntu munini cyane uri no gukorora. Icyo gihe ngo bamusabye ko nk'ikindi kibazo yagira yababwira. Muri ako kanya yari yatangiye kuzahara kuko guhumeka byari bitangiye kumugora. Abashinzwe ubuzima basubiyeyo bagenda bavugana n'abana kuko nyir'ubwite we yari amerewe nabi. Bamubwira ko nubwo ibisubizo bya COVID-19 bitaraboneka bamujyana muri CHK ahakirirwa indembe ndetse bahita bamushyira mu mwuka. Ku wa 16 Mata 2020 ubwo yageraga CHK yashizwe ku mwuka kugeza tariki ya 18 Mata ubwo yajyaga i Kanyinya nabwo akiri ku mwuka. Ku wa 27 Mata 2020 nibwo yakuwe ku byuma bimufasha guhumeka. Uwizeye yakomeje ati, bafashe ibizamini babura indwara n'imwe. Ku wa 5 bafata ibindi nabwo ntibagira icyo babona.
batangira kuma antibiotic kubera ya nkorora baravuga ngo dutegereze ibisubizo bya COVID-19 turebe tumenye niba tuvura inkorora isanzwe cyangwa niba tuvura inkorora ifite aho yaturutse ibisubizo byabonetse nko kuwa gatanu hagati ya saa 12 na saa moya nibwo bambwiye ko nanduye ntazi uko yanduye Uwize yavuga ko ibisubizo byamutunguye kuko tumvaga ahantu yanduriye ariko yakomeje avuga ko bishoboka kuwenda yandujwe n'umuturanyi cyangwa abandi nyuma nibwo bamubwiye ko n'abana be babiri banduye iyi ndwara bo bahita bajyanwa ikanyinya ahari ikigo kivura abanduye coronavirus we bamubwira ko bazamutwara nyuma y'umunsi umwe avuga kuretse kuwa 16 werurwe ubwo yagiraga ibyago akajya gushyingura nyirasenge ari nabwo yasohotse gusa yakomeje ati uwanyanduje sindamumenya nabo nanduje ntabwo bahari ni ukuvuga ngo nishyizemo ko nshobora kuba narakoze ahantu uwakoze nko mu mafaranga cyangwa ibindi bintu kuba narayizaniwe n'undi muntu bishoboka kuba bidashoboka ahubwo wenda byarabaye mwihererekanwa ry'ibintu cyangwa gukora ahantu hari virusi byongeye inzego z'ubuzima zapimye abaturanyi be benshi basanga ari bazima ku buryo ibyavuzwe ko yanduje abantu benshi nawe atazaho byaturutse ati numvaga ibyo abantu bavuga nkabifata nk'abaharabika bisanzwe bimisomo ko hari abo ushobora kwita inshuti wagera mu bintu bikomeye bakakwihakana yaguye mu kantu bamusanzemo coronavirus uwize yavuga ko nk'umubyeyi byabanje kumugora kwakira ibimubayeho abanza kuvuga ngo nibura iyo yandura wenyine ariko abana be bagasigara nubwo atigeze amenya uwinjije coronavirus mu rugo ati naravugaga ngo wenda nge nshobora guhangana nabyo k'umwana we numvaga kw'abana batarahita babyakira ariko nshimira abana banjye ko babyakiriye vuba ntabwo byabahungabanyije cyane bitewe n'uburyo uba waratoje umwana ukanamusobanurira buri kimwe cyose nk'umubyeyi ngo byaramubabaje ariko icyo yarafite gusa kwari ukwishyira mu maboko y'inzego z'ubuvuzi akaba arizo zikora ibyo zishoboye yashinjwe ko yarafite akabari mu rugo iyo ugeze iwe mu rugo ni mu nzu nto ifite intebe zo mu ruganiriro zuzuyemo igizwe n'ibyumba bibiri byo kuraramo ubwiherero n'igikoni byo mu nzu uwize yavuga ko atigeze acuruza akabari mu rugo ahubwo nawe yatunguwe abibonye mu itangazamakuru akibaza uburyo byagiye hanze ati aha nta kabari kabamo ikindi duturiye inzego z'ibanze niba inzego z'ibanze zitarabashije kubona ako kabari mu gihe cyaguma mu rugo yose inzego z'umutekano na nyuma baje hano yaba polisi n'igisirikare bose barahageze kandi minisiteri y'ubuzima yabyutse iteramo umuti ntabwo bigeze bavuga ngo barebyemo ngo babone ko ibyo bikoresho by'akabare birimo ikindi hari abavuga ko nafashwe ntabwo nafashwe naripimishije ku bushake nyuma basanga naranduye ariko kuvuga bati dukurikije ko haba n'abandi bantu reka tubapime ariko ni njye uwagize ubushake bwo kwipimisha ni amagambo avuga ko ari ibihuha kimwe n'ibindi byakomeje kumuvugwaho avuga ko inzoga niyo zigira zari kuba arizo yakiriza abantu bibaye ngombwa ariko ngo hari abavugaga ko bahaguze Heineken nyamara atajya anazitungiwe yanamaganye amakuru yavugaga ko yicuruza kuko afite ibikorwa by'ubucuruzi bimwinjiriza amafaranga ndetse anafite umuryango udaharanira inyungu urwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ahagarariye mu Rwanda ikanyinya yakiriwe neza uwize yavuga ko amaze kwimurirwa ikanyinya avanwe muri CHK yakiriwe neza cyane ko ariwe murwayi rukumbi wari urembye kugeza ubwo ashyirwa ku mwuka yakomeje ati baratunguwe kuko ni njye murwayi wa mbere bari bakiriye urembye abandi babakiraga bigenza bameze neza babonye banzanye ntabasha kugenda ndimo kongererwa umwuka nyine ariko bafite ikipe nziza cyane iguhumuriza bafite n'icyo nakwita gukorana nk'ikipe ikorera hamwe ku buryo bakwitaho bihagije ku munsi nashoboraga gusurwa
n'abaganga barenga batanu kandi bose bagamije kugira ngo bashakire hamwe umuti w'uburyo nakira. Navuga ngo rwose ikanyinya nahagiriye ibihe byiza cyane, nabonye icyo bita serivisi nziza zishoboka. Hari aho tujya tukinubira serivisi zaho, ariko ho nahabonye serivisi nziza rwose. Bihita binyereka ko u Rwanda rwiteguye icyorezo kandi koko nta n'uwahungabaniye. Ibyo ngo ni ukuri koko. Nubwo yinjiye mu bitaro arembye kurusha abandi, asohotsemo mbere ya bamwe yasanzemo kandi bo barajyanwe bameze neza. Ikanyinya ngo umuntu bamuha icyumba cye, ariko uwizeye yagize amahirwe ko umuryango we wari umwegereye, hakaba na televiziyo zibahuza ngo batitekerezaho cyane mu bihe bikomeye baba barimo. Ikindi ngo ntibaba bemerewe gusohoka, havaga umuganga w'ibimenyetso bya coronavirusi, hakaza undi utanga ubufasha bw'ubuzima bwo mu mutwe, abashinzwe ibijyanye n'imirire n'ibindi kugira ngo umubiri wiyubake. Ati ushiduka umunsi warangiye utazi nuko bigenze. Avuga ko nubwo yagiraga akazi kenshi, ministri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel yoherezaga intumwa ze kureba uko abarwayi bameze, ibintu wizeye avuga ko bidasanzwe. Yakomeje ati byarandenze, sinabonaga uburyo mbisobanura muri njyewe, byarandenze, banyitayeho mu buryo bushoboka bwose, kugeza ubwo bambwira ngo icyo ushaka cyose ukitubwire, igishoboka cyose turakigukorera, ariko icyo dukeneye ni uko ukira kandi ugakira vuba. Byaramurenze amenye ko yakize. Abajijwe uko yakiriye kubwirwa ko yakize, Uwizeye yabanje kwitsa umutima ati nabyakiranye ibyishimo byinshi, ndavuga n'Imana irakoze koko, Imana irakora n'abaganga barakora, ariko Imana yabakoreyemo nkurikije ibyari byavuzwe. Abambitse, abagize gute, ndavuga nti Imana iriyerekana. Kandi ikibazo nagize, njye nagiye ndembye n'abaganga banyakiriye nibwo bwa mbere bari bakiriye umuntu urembye. Yakomeje ati n'abaganga barishimye, ariko bishimye cyane umunsi bankuyemo umwuka, mpagurutse nijyanye, numvise ari insinzi kuri bo nabo, kuko bari bakoze akazi katoroshye. Bararaga amajoro bandeba buri kanya, banyitayeho bahangayitse, baza kubona nteye intambwe. Ngo yumvaga umubiri utaba urwanyije iyo virusi ako kanya, kuko atumvaga ko yaba yorohewe, mu gihe hari abo yasanze ikanyinya yabonaga badakira kandi nta bimenyetso bikomeye bagaragazaga. Agira inama abatarandura. Uwizeye yavuga ko mbere yumvaga coronavirus ko mu mahanga, akabona ari indwara yica abantu umusubirizo, ariko akurikije uburyo yitaweho ari indwara ishobora kuvurwa igakira igihe umuntu abashije kugira abasirikare bahangana nayo. Ubusanzwe ngo yarwaraga ibicurane bikamuca intege, ariko kubera ko yitaweho yabashije gukira. Ati COVID-19 wabashije kubona ibimenyetso ukitabwaho hakiri kare urakira, ariko nanone yakurengeranye yakwica. Njye nuko yandenzeho wenda n'ingano yanjye no guhumeka itangira kwibasira ibihaha byanjye, ntangira kubura umwuka. Ariko nko ku bandi barwayi nagiye mbona bo baza bameze neza, ari nabo nabonye kugera kuri uyu munota barangije iminsi irenga 20 barimo hariya batarambagaragaza ikimenyetso na kimwe kandi bafite virusi ibagendamo. Avuga ko abantu bakwiye kwirinda iyi ndwara uko bashoboye kose, bagakaraba intoki uko bishoboka, bakambara udupfukamunwa kandi bakirinda gukora aho babonye hose. Ati ibyo kuvuga ngo kereka narahuye n'uyirwaye ntabwo bikora, kubera ko COVID-19 hari umuntu yandura akayigendana virusi ayifite kandi ataragaragaza ibimenyetso. Hari abo nasizeyo kandi ubona bataragaragaza ibimenyetso, abantu bakaba bamwibeshyaho. Niyo mpamvu tugomba kuba maso. Noneho muri ibi bihe leta isa n'iyarekuye imirimo imwe n'imwe, niwirare wenda ngo urebe wahura n'ahantu henshi n'iki cyorezo, ahubwo witwararike wubahirize amabwire yose asabwa: gukaraba intoki kenshi, kwambara udupfukamunwa n'izindi. Wakumva ugize ikimenyetso ukagira ubutwari bwo kukigaragaza kugira ngo upimwe, kuko ushobora kwibeshya ko ari inkorora isanzwe. Kugeza ubu
kuri uyu wa gatatu umuntu umwe yasanzwemo coronavirus mu bipimo 866 byafashwe uyu munsi bituma umubare w'abanduye mu Rwanda ugera kuri bantu 287 mu gihe abamaze gukira biyongereyeho 11 baba 161 komeza ugubwe neza kandi ugira amahoro n'amahirwe Imana ihimbazwe cyane kuba Miss Vivine Miss abantu babitse ngo yapfuye kandi ari muzima Imana ishimwe cyane kuba akiri muzima mushimiye kuba akomeje kubana natwe kora share like ndetse na subscribe Imana ikomeze kurinde kandi guhumugisha turagukunda cyane